Haleluya. Yesu niwe byirato byacu. Haleluya. Yesu niwe mbaraga zacu. Imana ishimwe kubera yuko niwe waduhuje n'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Iyo Yesu atemera ntabwo twari guhuzwa n'Imana. Imana ishimwe. Iyo Yesu agundira icyubahiro, iyo agundira ubwiza yari afite mu ijuru, njyewe nawe uyu munsi ntabwo tuba turi aha ngaha. Haleluya. Niyo mpamvu Yesu Kristo niwe shingiro ry'ubutumwa bwiza tubwiriza none. Imana ishimwe kubwo yavutse, kubwo yapfuye, kuko yazutse. Haleluya. Izo nizo mbaraga dufite none yuko Yesu urupfu rutamuheranye. Ntabwo ngiye kubwiriza kubwo kuzuka kwa Yesu n'ibindi, ariko iyi ndirimbo ndi kuryama nkumva ndi kwiririmba, nkagenda nkumva ndi kwiririmba. Imana rero ishimwe kandi abaririmbyi muhabwa umugisha. Imana ishimwe. Tugiye kuganira rero ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima. Reka dusome ijambo riri mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 10. Turasoma ku murongo wa 34 n'umurongo wa 35. Ibyakozwe n'Intumwa 10:34-35. Petero aterura amagambo ati, ni ukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Reka tuyasubiremo. Petero aterura amagambo ati, ni ukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka Imana iramwemera. Tugiye kuganira ijambo rifite umutwe uvuga ngo kwemerwa n'Imana. Haleluya. Kwemerwa n'Imana. Muri ibi bihe, muri iyi minsi igoye ya nyuma, usanga abantu benshi bamaranira kwemerwa n'abantu. Usanga abantu benshi batagiharanira ko Imana ibemera. Uyu munsi rero tugiye kuganira dufashe ibyitegererezo by'abatubanjirije, kubera yuko nta handi twigira. Imana ishimwe ko dufite abatubanjirije twigiraho. Dufite abakuru ba kera, dufite basogokuruza mu kwizera, mu gukiranuka, mu gutegereza Imana. Abo ngabo nibo twigiraho uyu munsi wa none. Abo ngabo batubanjirije hari icyatumye Imana ibemera. Imana ishimwe. Haleluya. Hari icyo bakoze, hari ubuzima babayemo, hari uko bagenze. Imana irangije irabemera. Imaze kubemera irabahamiriza. Imana ishimwe. Iyo Imana ikwemeye iraguhamiriza. Ishobora kuguhamiriza. Haleluya. Mwitorero ikaguhamiriza. Ishobora kunyura mu bakozi b'Imana ikaguhamiriza. Ishobora kunyura mu bahanuzi ikaguhamiriza. Ishobora no kunyura mu bakugose yarangiza ikaguhamiriza. Imana ishimwe ko nta wakwanga ko yemerwa n'Imana, kubera yuko kwemerwa n'Imana ni iby'igiciro. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Kwemerwa n'Imana ni ikigero umukristo ageraho. Imana, Umwana, Umwuka Wera. Imana ikaba itagira isoni zo kukwirata. Imana ishimwe. Imana ikaba igufitiye icyizere ko aho yaguhagarika, aho yagutuma, ibyo yakubwira udashobora kuyitenguha. Amen.
wemerwe n'Imana rero ntago umuntu abyuka mu gitondo ngo Imana imwemere. Haleluya. Hari ibyo ipimisha kugira ngo irebe koko kugeze hahandi ko kutayikoza isoni. Imana ishimwe. Mwibuke dusubiye inyuma gatoya mu gitabo cya Yobu ngo Satani, ngo abana b'Imana barateranye, ngo na Satani ngo nawe araza, ngo amaterani yarangiye. Imana ishimwe. Ngo Imana ibwira Yobu ngo wamubonye umukiranutsi wanjye Yobu ko akiranuka mu rugo rwe rwose. Ngo Satani aravuga ngo ari kuransekeje. Wamubonye asirimba ugira ngo ni umwizerwa. Wamubonye atera haleluya ngo aze umurambararo ugira ngo si uko yasize mu rugo bari buteke saa sita. Wamubonye azamura amaboko aguhereza icyubahiro ugira ngo si kuri iriya konte ye iriho miliyoni 80. Imana iramubwira ngo oya, umukiranutsi wanjye Yobu siko ameze. Haleluya. Yobu yari yageze ku kigero cyiza cyo guhamirizwa n'Imana. Imana iramwemera. Ariko Satani aravuga ngo ngewe ibyo ngibyo uvuga ngo arakwemura, ngo arakubaha, aragukiranukira, gukorera ibiki. Ngewe nzi ko ibyo akora byose abikorera kuko wamuhaye umugisha, wamuhaye abana, ntacyo wamwimye, yabuzwa n'iki guhimbaza. Ariko bene data, ntabwo ishingiro ryo guhimbaza Imana kwacu rishingiye ku butunzi yaduhaye. Imana ihabwa icyubahiro. Ntabwo guramya Imana kwacu gushingiye ku bihe duhagaze mu byiza. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Rero Satani arabishidikanya, ariko Imana iravuga ngo noneho utabyemeye reka Yobu. Satani aravuga ngo noneho mumpe. Amen. Mumpe njyewe ngira ibyo nikorera kuri we, uzamenya koko niba Yobu koko waramwemeye ari umwizerwa mu maso yawe. Imana iramubwira ngo kora kubyo ushaka, ariko ubugingo bwe ubwo ngubwo ntago bwemerewe. Imana ishimwe kujya yemera. Haleluya. Kujya yemera ko ibintu byakorwaho, ariko ntiyemerere Satani ko ubugingo bwacu yabukozaho ibiganza bye. Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Mwene data, nshuti y'umusaraba, Imana ishobora kubyemera umubiri wawe ugakorwaho. Imana ishobora kubyemera ubutunzi bwawe bugakorwaho. Imana ishobora kubyemera umuryango wawe ugakorwaho, ariko ntizatanga ubugingo bwawe kubera yuko yabuguze igiciro. Haleluya. Haleluya. Ako kanya Yobu atangira guhura n'ibibazo, atangira kugeragezwa, ariko ijambo ryarambwiye ngo Yobu ntiyigeze acumurisha ururimi rwe. Yakomeje guhamya Imana. Turaza kubigeraho. Ubu turacyari kwinjira neza, turaza gusobanura neza ibintu byatumye abatubanjirije bemerwa nk'ibyitegererezo tureberaho. Imana ishimwe. Ariko nagira ngo nkubwire ngo Satani ntajya yemera, ntajya yizera yuko kuramya Imana kwacu no gusenga Imana kwacu tuyisenga kuko azi ko dufite impamvu, azi ko dufite impamvu tuyiramburira amaboko. Ariko nubwo izo mpamvu zaba zidahari, nta kizatuma tutayiramburira amaboko, nta kizatuma tutanezerwa, kuko Imana yacu twamenye ni Imana y'agakiza kacu, ntago ari Imana y'ibifatika n'ibigaragara. Ibintu byatumye abatubanjirije rero bemerwa n'Imana. Icyambere cyatumye abatubanjirije bemerwa n'Imana, kuko nababwiye ngo abatubanjirije nibyo byitegererezo byacu abizera. Ikintu cyambere cyatumye abatubanjirije bemerwa n'Imana nuko bemereye Imana kubayobora. Bemereye Imana ko ibayobora.
amen. Abatubanjirije duhereye kuri Aburahamu, ugenda usome amagambo ntago twirwa tuyasoma kubw'umwanya. Itangiriro 12 ayo magambo kuri ingingo uyifashishe. Itangiriro 13 umurongo wa 14 nayo uyifashishe. Itangiriro 22:12 uyifashishe. Uyu ni umugaragu w'Imana witwa Aburahamu. Imana ishi bemeye ko Imana ibayobora. Haleluya. Aho yaberekezaga niho berekezaga. Ibyo yabategekaga nibyo bakoraga. Ibyo yababuzaga gukora nabo ntago babikoraga. Imana ishimwe. Haleluya. Byatumye Imana yo mu ijuru ibemera. Imana ihabwa icyubahiro. Aburahamu kuri iki gice cya 12 mu Itangiriro, Imana yaramubwiye ngo va mu gihugu cy'iwanyu ujye mu gihugu nzakwereka. Ayo mateka twese turayazi. Ntago Imana yigeze ibwira Aburahamu ngo va mu gihugu cy'iwanyu ugende ujye mu gihugu cy'ibunaka. Ntaho yamubwiye imwerekeje. Ariko ngo Aburahamu arazinga. Muzi ko yari umutunzi, ngo yari umutunzi, yari afite izahabu, yari afite amatungo. Ngo mu gitondo kare kare, niba yaragiye mu gitondo, niba yaragiye nijoro, ngo batamuseka, sinzi igihe yagendeye. Ariko icyo Bibiliya itubwira nuko yahagurutse. Imana ishi ngo arahaguruka abwira Sara. Niba Sara yamubwiye ati Aburahamu ibintu uri kuvuga birasobanutse, gusa Aburahamu yaravuze ati ndagiye. Sara nunkurikira turagenda, nutankurikira usigare. Barifite umwana wa se wababanaga witwaga Loti. Ngo barahaguruka barazinga, bazitura amatungo, barashorera. Nawe ibaze mu baturanyi ba Aburahamu aho yari yarakwiye muri Uri. Haleluya. Ibaze ukuntu babonye abyutse mu gitondo akagenda. Birashoboka ko hari abasaza bakuru bamuhagaritse mu muhanda bakamubwira ngo Aburahamu ugiye he? Aburahamu akavuga ati numvishe ijwi rimbwira ngo nimpaguruke muri Uri ngende njye mu gihugu Imana izanyereka. Bati se yakubwiye ko ari burengerazuba? Ati yambwiye ko gusa mpaguruka, ibya nyuma yo guhaguruka simbizi. Nawe uribaza ko bamusetse, bagize ngo wenda byanivanze. Ariko Aburahamu ntago byari byivanze. Ijwi yari yumvishe, yarazi ko ari ijwi ry'Imana. Ngo arahaguruka aragenda. Ariko Imana yari izahimujyanye. Nawe reba umuntu w'iki gihe muri iki kinyejana dufite ubwenge bwinshi, ntiducanye ku maso se? Ntitwize se? Turasoma, dufite ubwenge bwinshi. Muri iki gihe cya none Imana ibyutse mu gitondo ikakubwira ngo vikanombe ugende ujye Nyagasambu, kandi byibura wikubwiye naho ujya. Wayibwira iti Ikanombe mpafite inshuti, mpafite imirima, mpafite ibintu byose. Uyu mwuka ntuvuye ku Mana. Iri ni ijwi rya Satani. Numvishe ubuhamya bw'umuntu umwe umukozi w'Imana. Imana yabwiye kwimuka ahantu yari atuye, yimukira ahandi iranahamubwira, kuko Imana yashakaga kuzamukoreshereza, kuko abantu baho batari bazi Imana. Uwo mukozi w'Imana ngo yamaze imyaka ngira ngo 2 ndumva ariko yavuze, arwana n'umutima n'ijwi ry'Imana. Akayibwira ngo uranjyana mu cyaro nkuye mu mujyi. Ntago ngewe navukiye mu mujyi, sinigeze menya iby'icyaro, utanjyana Nyagasambu. Kugeza igihe Imana yayoyoye ibintu byose bari bafite, abonye nta yandi mahitamo ajya Nyagasambu. Ageze Nyagasambu Imana ihamuhera umugisha, kuko yarari ahantu Imana ishaka kwabo. Imana ishimwe. Haleluya. Aburahamu ahaguruka atazi iyajya, kuko yemeye kuyoborwa n'Imana. Mwene da, Imana ntishobora kukuyobya.
iyi Mana dusenga ntabwo ari Imana ishukana. Haleluya. Ijwi ryayo niri kugera rikakubwira ngo va. Ijwi ryayo niri kugera rikwa ngo rekura. Ijwi ryayo niri kugera rikwa ngo tandukana na mama Yeri. Muzatandukana, ijwi ry'Imana ntiriyobya. Haleluya. Kuko Imana izi iby'umumaro kuruta uko we wabimenya. Kuko Imana izaba umumaro kuruta abo wamenya. Ushobora kugundira Loti. Haleluya. Kandi Imana yaraguteguriye utari Loti, kuko Loti iteka ryose ni intonganya. Haleluya. Kuko Loti iteka ryose ni ugusigururwa ukareka kumva ijwi ry'Imana. Muri iki gitabo cy'Itangiriro 13:14 tutari busome, igihe cyarageze Aburahamu na Loti ngo birananirana. Kubera yuko Aburahamu ari we wari warumvishe ijwi Imana ihagurutse Aburahamu, ntago Loti yari ari mu nzira imwe n'iya Aburahamu, ngo birananirana ko bahuza. Ngo intonganya ziravuka ngo kandi Aburahamu yamaze imyaka myinshi adasurwa n'Imana ku bwa Loti. Ngo arangije abonye bikomeye, aravuga ngo impamvu z'uko ntacyumva ijwi ry'Imana ni irihe. Ngo aragenzura asanga Loti ari we ntandaro. Ngo arangije aramubwira ati mwene wacu, amaraso yanjye, kuko havutse intonganya hagati yanjye n'abashumba bawe, ibyerekezo byombi biri imbere yawe, aho werekeza iburyo njyewe ndajya ibumoso. Ngo amaze gutandukana na Loti, nawe reba kwikuraho, nta wundi muryango Aburahamu yari afite. Loti na Sara niwo muryango yari afite, aho ngaho yari yagiye. Ngo arangije, ngo bamaze gutandukana, ngo agiye kumva yumva Imana irongeye ivugana nawe, iramubwira ngo Aburahamu, Aburahamu. Duhereze Imana icyubahiro. Iki gihugu uryamyemo, iki gihugu urimo, kizaba gakondo y'urubyaro rwawe, uzaba sekuruza w'amahanga menshi. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro, kuko icyo yari akoze n'icyo Imana yamusabaga gukora. Yewe mu Kristo mwene data, jya umenya icyo Imana igusaba gukora ari cyo ukora, kandi wemerera Imana ikuyobore mu nguni z'ubuzima bwawe bwose. Ntabwo Imana ishaka kukuyobora mu by'umwuka gusa. Haleluya. Imana irashaka kukuyobora n'uburyo ubaho mu buzima bwa buri munsi. Imana irashaka kukuyobora n'uburyo utegeka abo mu rugo rwawe. Imana irashaka kukuyobora no mu buryo bw'ubutunzi n'umutungo wawe. Rero rimwe na rimwe tujya twibwira yuko kuko twateranye, kuko turi abakristo tujya kwigaburo, ibyo ngibyo bihagije kugira ngo Imana ikwemere. Haleluya. Nukwemera ko Imana iyobora ubuzima bwawe, ntugire na gato wisigariza. Umuririmbyi yemeye ngo ibyo ntunze amen. None se ibyo utunze ni ibyayo, nawe ubwawe uri uwayo. Haleluya. Ikubwira ngo wicare ukavuga ngo ndushye kwicara reka mpaguruke. Ikubwira guhaguruka ukayibwira ngo reka nicare ndarushye. Ikubwira kugenda uti nzaba ngenda. Ikubwira guceceka uti njye sinaceceka. Ikubwira kuvuga uti njyewe sinavuga. Kwemera kuyoborwa n'Imana mu magambo make nuko nikubwira kugenda ugende, nikubwira guhagarara uhagarare, nikubwira kuvuga uvuge, nikubwira guceceka uceceke, nikubwira ngo ihangane wihangane, nikubwira ngo tegereza utegereze, nikubwira yego wemere yego, nikubwira oya wemere oya. Utagize ibindi bintu usobanurira Imana, kuko yego y'Imana ifite umumaro kuri wowe. Haleluya. Na oya y'Imana ifite umumaro kuri wowe, na icara y'Imana ifite umumaro kuri wowe. Ntabwo ifite
umumaro ku Mana cyane, ifite umumaro kuri wowe. Ariko urasenga Imana yaguha ibimenyetso 2 3 ugashaka ibimenyetso 20. Amen, haleluya. Mana mfate credit cyangwa se nyifate, ukarota wayifashe ugacanganyukirwa, ukarota wayifashe warangiza ukagura imodoka, wagura imodoka abana bakajya baburara bakabwirirwa bakabura minerivare, ukajya ujya mu butayu ngo Mana abana banje barashonje, Mana naniwe kwishura credit. Iyi Imana ikagikubaza ngo iyihe credit? Hari ibintu dufite Imana itazi ko dufite kuko itabiduhaye. Haleluya. Hari ahantu turi Imana itazi ko duhari kuko itahatwohereje. Imana ishimwe. Hari abagabo mufite, haleluya, abagira umugisha wo gukizwa bagashaka Imana, bagashaka bazi imvugo y'Imana. Imana ikakubwira ngo uwo muzabana ameze gutya na gutya, ukazamubona igihe runaka, wamubona igihe runaka uti uyu nguyu sinamushaka. Namushaka suri afite iki? Ntiyize, nta modoka agira, ntanze agira, uriya rwose nge nkunda umugabo muremure cyangwa nkunda mugufi, nkunda uw'inzobe cyangwa nkunda uw'igikara, uriya siwe nshaka. Imana ikakwereka ibimenyetso 7 5 10 ko ari uriya. Ejo mu gitondo ugashegera wa wundi ujyanye n'amarangamutima yawe, wagera mu rugo wajyurira, Imana ikagira ibitarigeze guha umugabo cyangwa umugore. Tujye twemera uko Imana ituyobora, tujye twemera ibyo Imana iduhaye, kuko Imana niyizi bitazaguhanda. Imana niyizi ibitazaguhanda. Imana niyizi ibyo uzajyamo bikakubera umugisha. Haleluya. Ubundi umwizera buri ntambwe yose y'ubuzima bwe arabanza akayoboza Imana inzira. Haleluya. Bitavuze ko Satani wayoboza Imana inzira, Satani akabyivangamo Imana ikakwemerera. Ariko iyo wayoboje inzira Satani akabyivangamo, umushumba yarabivuze sinibuka umunsi, icyo gihe Imana irakurwanirira. Haleluya. Nujya muri business Imana yavuganye nawe ibibazo bikaza, Imana izakubundikira. Nujya mu rugo Imana yavuze intambara zikavuka, Imana izakurwanirira. Nufata inguzanyo Imana yabikwemereye, Imana izakwishurira. Intambara zose uzanyuramo wemeye kuyoborwa n'Imana, ntabwo urugamba ruzaba urwawe, ruzaba urugamba rw'Imana. Icya kabiri, amen, itangira 22 sinivuzeho amasaha abagenda. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Intambara zose uzahura nazo wemeye kuyoborwa n'Imana, Imana izazikurwanirira. Ariko uzahura nazo wataye inzira Imana yakunyujijemo, icyo gihe uzirwanirira, uzirwariza. Amarira uzarira uri mu nzira Imana yakuyoboyemo, ayo marira uzajya uhanagurwa n'ikiganza cy'Uhoraho buri munsi. Ariko amarira uzaterwa n'ingaruka z'uko wanze kumvira Imana no kwemera kwikuyobora, ayo marira uzajya uyihanagura wowe ubwawe. Imana ishimwe, kuko Imana yakiyobora neza. Abatubanjirije cyatumye bemerwa nuko bemeraga uko Imana ibayobora. Ntibashyiragamo ubwenge, ntibashyiragamo filozofi, ntibashyiragamo ibifatika ngo barebe ngo bizagenda gutya. Icyo Imana yababwiraga gukora nicyo bakoraga, ibindi bakabiharira Imana. Imana ishimwe. Wige kuyoboza Imana inzira yose ugiyemo nk'umwizera, kuko inzira yose uzanyuramo Imana yakwemereye kuyinyuramo, Imana izagenda iharura amahwa azaba ari mu nzira, n'imifatangwe izaba iri muri iyo nzira Imana izagenda iyiharura kugira ngo ugere aho ugomba kugera. Rero abatubanjirije nk'abo twakwigiraho mu gihe cyacu cya none, nuko bemereraga Imana uko ibayoboye, akaba ariko bemera kuyoborwa n'Imana. Abatubanjirije batubereye ibyitegererezo. Umugaragu w'Imana nsoza ino ngingo mu itangiriro 22:10-12. Aburahamu Imana iza kumutegeka gutanga umwana we yari yamuhaye w'isezerano ari we Isaka. Imana ibimutegetse, Aburahamu ntabwo yigeze agisha inama. Imana ishimwe. Haleluya.
kuko hari uko Imana inyobora, hari uko iyobora mama Muhoza, hari uko iyobora Dina n'abandi. Birashoboka ko ijwi ry'Imana ryangeraho nakumva icyo Imana integetse wowe itakigutegetse. Ntago no kujya kubwira runaka utumvishe ijwi ry'Imana utagenderewe n'Imana, kuko buri wese afite inzira Imana imunyuzamo naho Imana imunyuza. Ngo njye kumugisha inama. Sara rero ntago yamenye amakuru yuko Imana yategetse Aburahamu gutanga Isaka. Ngo Aburahamu arahaguruka aragenda ajya kumutanga. Ubwo yari atangiye kumusogota, agiye kumusogota, nibwo marayika yahagaze aramubuza ati Aburahamu, Aburahamu, reka kutamba umwana wawe, imwereka igitambo. Nyuma rero kuri uyu murongo wa 12 niho Imana yamubwiye ngo Aburahamu we, menye ko no kunyumvira unyumvira. Haleluya. Ngo kuko wemeye gutanga umwana wawe w'ikinege. Imana imubwira amagambo menshi, no kuguha umugisha, nzaguha umugisha n'ibindi n'ibindi. Nukuvuga ngo ahaguruka, Imana yaravuze ati ahangaha rwose bimeze neza. Atandukana na Loti, Imana ivuga ngo ahangaha naho bimeze neza. Atanze Isaka, Imana ishyiraho kashi. Haleluya. Ntago rero bucya mu gitondo ngo uvuge ngo Imana iranyemeye, kandi kwemerwa n'Imana nabiko kurakomeza kukarindwa. Ntago uyu munsi ngiye kuvuga gusa ngo turemerwa nyine kashe ziterweho birangire, kuko umuntu akiri muzima, akiri muri ubu buzima, Imana ihora nyine igerageza abo ikunda, ihora ipima ikigero cy'urukundo ikunda n'agakiza ufite uko kameze. Rero Aburahamu twasomye ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa, ngo menye neza ko Imana itarobanura ku butoni. Mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka, Imana iramwemera. Imana ishimwe. Aburahamu Imana iramwemera kuko yemeye uko Imana imuyobora. Ingingo ya 2, kugira ngo Imana yo mu ijuru ikwemere, yemeye abatubanjirije, nawe yakwemera. Haleluya. Kuko ari Imana itarobanura ku butoni mu mahanga yose. Ntabwo twagiye muri story y'iri jambo turebe Koruneliyo ukuntu yari umunyamahanga ariko wubahaga Imana, wakiranukiraga Imana, wari ufite imirimo myiza. Ngo Petero agize yishurirwa, abanza gushidikanya ngo kuva navuka sindakora ku kintu gihumanye, ariko Imana yamwerekaga yuko mu mahanga yose, haleluya, umuntu ushobora kwikiranukira, ushobora kuyubaha, Imana ishobora kumwemera kubera yuko ari Imana itarobanura ku butoni. Abatubanjirije rero hejuru yo kwemera kuyoborwa n'Imana, bakomezaga guhamya Imana. Mu yandi magambo, bakomezaga kwizera Imana kabone. Kabone no kuvuga ngo uko byaba bimeze kose, bakomezaga guhamya Imana. Ihabwa icyubahiro. Kuri iri jambo ntago ntinda cyane, uko bakomeje guhamya Imana murabizi. Imana ishimwe. Haleluya. Imbere y'amatanura y'umuriro, ayo mateka turayazi. Basaduraka na Meshake na Bedenego bakomezaga guhamya Imana, bakomezaga kwizera Imana no ku rwobo rw'intare, bakavuga ngo Imana ni Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Iki kintu twakibigiraho cyane abakristo bo muri iyi minsi ya nyuma. Haleluya. Ntabwo intambara batubanjirije banyuzemo zoroshye kuruta izo duhagazemo none. Imana ishimwe. Ntabwo urugamba rwabo rwari rworoshye kuruta urwacu, ahubwo iyo witegereje usanga bo bari bafite urugamba rukomeye, kuko urugamba bagiye bahura narwo rwagombaga kubaka n'ubuzima. Imana ishimwe. Ariko twebwe urugamba duhura narwo ni urugamba rushaka kutwaka ibya none. Imana ishimwe. Ariko rushaka kutwambura n'ubugingo buhoraho. Imana ishimwe. Rero bo babaga bari imbere y'urupfu, ariko bagakomeza guhamya imbaraga z'Imana. Amen. Haleluya. Ijambo nkunda kuvuga cyane, ntago Imana igirwa Imana nanje, ntago Imana igirwa Imana nawe, ntago Imana ihinduka Imana kuko yagukoreye ibyo ushaka, ntago Imana ihinduka Imana kuko ibintu byose byagenze nk'uko ushaka. Imana ni Imana mu buryo budasubirwaho.
haleluya. Imana ni Imana mu buryo budasubirwamo. Umeze neza, Imana ni Imana. Unarembye, Imana ni Imana. Imana yo mu misozi niyo Mana yo mu bibaya. Imana yo mu ijoro niyo Mana y'amanywa. Imana yo mu butayu niyo Mana y'i Kanani. Imana yo mu burwayi niyo Mana ufite sante nziza. Imana yo mu bukire niyo Mana yo mu bukene. Imana nihabwa icyubahiro ibihe byose. Imana ni Imana. Nicyo cyatumaga bakomeza kuyihamya, kuko bari bazi neza ko nta kintu cyahindura Imana. Haleluya. Ntabwo turi bwa dusoma kubera turi kugerageza kwihuta. Nanone turakomeza ku mugaragu w'Imana, turavuga kuri Yobu gato. Amen. Yobu nababwiye ko Satani atigeze yemera ko Yobu koko yamaramaje ari umukiranutsi w'Imana. Nyuma yo ko Imana yemereye Satani ko amutwara ubutunzi, abana, ngo Yobu ubwo yari amaze guhura n'ishano, niko nabyita, guhura n'ibyago. Haleluya. Yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo twakwakira ibyiza bivuye mu kuboko kwayo, ibibi byaza tukayihakana. Ngo Yobu ntiyigeze acumurisha ururimi rwe nk'uko twari twabivuze mbere. Yakomeje guhamya Imana. Imana yari yaramuhaye amatungo, ingamiya, yaramuhaye inka n'intama. Imana yaramuhaye abahungu n'abakobwa. Imana yaramuhaye icyubahiro mu mudugudu yari atuyemo. Niyo Mana mu gihe bya bindi byose byakuweho nta na kimwe asigaranye. Haleluya. Kuko Yobu yakomeje guhamya Imana, akomeza kwizera Imana, kabone naho yaba ahagaze mu bihe bikomeye. Muri iyi minsi yacu, muri ibi bihe byacu, ese ko ndwara agatoki nkatangira kwitotombera Imana ko yandetse itakiri n'Imana, imbere y'itanura ry'umuriro haje itanura ry'umuriro, bakavuga ngo nukomeza kuyihamya urajya mu itanura. Murumva twakwemera kwinjira mu itanura ry'umuriro kandi turi kwitotomba kubw'agatoki, agatoki kamwe? Ariko abatubanjirije imbere y'itanura ry'umuriro bakomezaga guhamya Imana. Saduraka na Meshaki na Bedenego baravuga ngo ntago dushobora kubararira ibishushanyo byabashwe, ntago bishoboka. Haleluya. Imana yacu ibasha kudukiza, ibyo turabizi ko ibishoboye, ariko nubwo itadukiza, amen, nubwo rwose yatwihorera tukajya mu itanura tugakongoka, ntago twapfukamira ibishushanyo izakomeza kwitwa Imana. Imana irangije irabareba, ibasanga mu itanura ry'umuriro, irangije imaramo ubukana bwose bw'umuriro, irangije ihagarara nabo mu itanura. Ngo umwami abitegereje aravuga ngo ko twashyizemo abantu batatu, nkaba mbona mu wa kane, kandi uwa kane ko mbona asa n'ishusho y'umwana w'Imana. Haleluya. Kubera yuko ijuru ryari ryabemeye, kuko bari bakomeje guhamya. Dusaba Imana imbaraga. Haleluya. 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 Dusaba Imana imbaraga zo gukomeza guhamya ko ari Imana. Dukomeze duhamye imbaraga zayo, dukomeze duhamye kudahemuka kwayo, dukomeze duhamye urukundo rwayo, dukomeze duhamye ineza yayo, kabone naho muri ibyo bihe iyo neza yaba itari kutugaragaraho, ariko ibitwikiriye ituriho. Imana ishimwe. Iyo neza ibituriho, erega ineza y'Imana birashobora kutayirebesha amaso. Imana ihabwa icyubahiro. Birashoboka ko ineza y'Imana ku buzima bwawe ari uburinzi kurinda. Uburinzi ikurinda buragaragara. Imana ishimwe. Korari, birashoboka ko ineza y'Imana ku buzima bwawe ari uburinzi kurinda. Ese ubwo burinzi abantu barabubona, ariko ikiganza cy'Imana kibariho. Haleluya. Niyo mpamvu niyo utabona ibimenyetso by'uko ihari,
kuko hari igihe ubona ibimenyetso ukagira ngo ntihari, ariko hejuru y'ibyo bimenyetso bigaragara byakwereka ko ushobora kuba idahari. Burya hatwikiriyeho ineza y'Imana ibihari. Imana ishimwe. Haleluya. Niyo abantu baba batari kubibona ko ihari, ariko mwene data nigufasha umutima, nigufasha ngo utirukanka ngo usare. Haleluya, haleluya. Nikurindiye muri urwo rugo kugira ngo utaruta utorome uhindurirwe izina. Icyo kiganza kitagaragara kikuriho nicyo gigomba gutuma uhora uhamya imbaraga z'Imana ku buzima bwawe. Mama Ines we, ineza y'Imana ikuriho, kabone naho waba ugendera mu mbago, ineza y'Imana ikuriho, kubera yuko Imana ari Imana ibihe byose. Niyo mpamvu nawe uhora uyinezera wiramburira amaboko. Birashoboka ko wagira impamvu Satani yakwereka yuko utari mu mubare wabo bagombaga guhimbaza Imana bizera. Nta muntu n'umwe utari mu mubare wabo guhimbaza Imana no kuramya Imana. Kabone naho waba uhagaze mu mwijima utabona imbere n'inyuma, ariko nubwo byaba bimeze gutyo, Imana irahari ku buzima bwawe. Presence y'Imana iri ku buzima bw'abizera, kabone naho abakugose n'abo mu bana baba batabibona. Rero umwizera wamaze kumenya ko Imana iriho kandi idahinduka, iyo ahozeho kera n'uyu munsi kabiriho kandi kabizahoraho, uyu mwizera akomeza guhamya ubwo mu maso he haba hashojobamwe amarira, aravuga ngo Mana uri Imana. Haleluya. Ntago Satani rero ajya kangwa, amen, ajya kwangwa nuko wazamuye amaboko, nuko wazamuye amaboko uri kuvuga ngo Imana ni nziza ufite umubiri muzima. Ahubwo ikirangiza Satani ni igihe warambuye amaboko ukavuga ngo Mana uri Imana, kandi umusonga w'iburyo uhari, umusonga w'ibumoso uhari, umusonga wo mu mavu uhari, umugongo utabasha kunyeganyega. Icyo gihe nibwo Satani, nuko tutabireba mu buryo bugaragara, iyo uri kuzamura amaboko uvuga ngo Mana uri Imana, nubwo ibihe byahinduka uzahora uri Imana. Satani aho arazirikiye n'abadayimoni, iyo babonye umwizera uri guhamya Imana mu bibazo, bajya bacanganyukirwa, bajya bacika intege. Haleluya. Babona imbaraga z'umusaraba ku buzima bwawe, bakaba ngo akomeje guhamya ari umupfakazi, akomeje guhamya ari imfubyi, akomeje guhamya ari umushomeri, akomeje guhamya ashonje. Ariko iyo uhaze ugasirimba hano, Satani avuga ati nasirimbe, arahaze. Ariko iyo uje gusirimba waba uraye wabwiriwe, Satani n'abadayimoni barahunga. Mureke duhamye Imana yacu ibihe byose, kubera yuko imbaraga z'Imana ntizihinduka, kubera yuko ubumana bw'Imana ntibuhinduka, kandi gukomera kw'Imana nta kintu na kimwe cyabikuraho. Abatubanjirije rero bakomezaga guhamya Imana, nicyo cyatumaga Imana ibemera. Amen. Haleluya, haleluya. Ubisaba Imana, Imana izabiguha. Guhamya Imana, kuririmba iz'amashimwe kandi uri mu mubabaro, kuririmba iz'amashimwe kandi uri mu ntambara, kuririmba iz'amashimwe kandi ibintu bitagenda nk'uko ubyifuza, kuririmba iz'amashimwe umubiri ubabara, kuririmba iz'amashimwe abaganga bakubwiye inkuru mbi yerekeye ubuzima bwawe. Ariko ibyo bihe byose Imana nta kizayihindura. Imana izahora ari Imana, kuko ari Imana ibihe byose. Cya gatatu ngira ngo aricyo cya nyuma, kugira ngo ibindi bikorwe nk'uko byateguwe tukajya Nyamata. Ikintu cyatumye Imana ikomeza kubemera cyane, haleluya, tukaba dusoma ibitabo bya ba Daniyeli, tukaba dusoma ibitabo bya ba Yobu, nuko bakomeje guhagarara mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Naho babizira, kuko birashoboka ko wahagarara mu kuri kw'ijambo, kuko ibintu nyine nta zindi ngaruka byabaho, ariko guhagarara mu kuri kw'ijambo ushobora no kuba wabizira. Amen. Abatubanjirije rero bahagaze mu kuri kw'ijambo, bemera no kuba rimwe na rimwe babizira. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya.
ntago batekerezaga ku ngaruka zo kubaha Imana kwabo, ntago batekerezaga ku ngaruka zo gukomeza guhamya ukuri kw'ijambo, ahubwo bavugaga Imana nk'ukwiri, batakaga Imana nk'ukwiri, babwirizaga ijambo nk'uko riri. Amen, haleluya. Niba ari ijambo ryo kwihana, ni ijambo ryo kwihana. Murabizi Yohana Umubatiza, ntago twirirwa turisoma, ni muri Luka 3. Luka 3 musome izi nkuru zo kwera ku murongo wa mbere. Haleluya. Ukuntu Yohana Umubatiza yagigishaga avuga ngo nimwihane mugorora inzira z'Uwiteka. Haleluya. Yari afite amagambo akakaye ariko arimo gukiza. Imana ishimwe. Abo ngo mwabana b'ishiramwe, haleluya, ni muhungu umujinya uzatera. Imana ishimwe. Bahagaraga mu kuri kw'ijambo, ngo abafarisayo bakamubwira ngo none se izo nyigisho zimeze gute? Arababwira ngo nimwihane, buri cyiciro cyose cyamugezeho yarakibwira ngo nimwihane. Abasirikare munyurwe n'ibihembo, abacamanza mukimanza z'ukuri. Haleluya. Abashebuja mwishure imbata zanyu muzifate neza. Haleluya. Namwe mbata mugandukire bashobuja. Buri cyiciro cyose yakibwirizaga bifunguye, bitari iby'iki gihe tujya kuvuga icyaha ugatitira ngo noneho ntago bari bwikirize. Amen, haleluya. Abakristo b'iyi minsi babitsemo abakozi b'Imana bamwe na bamwe, bababitsemo ubwoba. Mvuze ngo bamwe na bamwe, haleluya, batinya kuva ngo simbwiriza ibi ngibi batagenda, simvuga ku ngeso badashira, simubaza impamvu adaterana, atanyitwaraho umwikomo. Ariko abatubanjirije bavugaga ukuri uko kuri. Abasambanyi babavugaga uko bariko bazarimbuka, abajura babavugaga uko bariko bazarimbuka, kubera yuko nta juru ry'abanyabyaha rihari. Amen, haleluya. Aba batubanjirije ikintu cyatumye Imana ibemera, bahagararaga mu kuri kw'ijambo kabone naho babizira. Abavuga butumwa bemeraga kuvuga ubutumwa bw'ijambo ry'Imana uko buri, badaciye iburyo badaciye ibumoso, barabagaga batababarira, ariko Mwuka Wera yarazaga komora. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Bavugaga ukuri, ukuri kukabatura abantu. Imana ishimwe. Biragatsindwa n'Imana kugaragara nk'aho twera, kugaragara nk'aho tuboneye, kandi turi imbata z'ibibi. Imana ishimwe. Biragatsindwa kumera nk'aho turi mu rugendo rugana mu ijuru, kandi ntaho tuva ntaho tujya. Abatubanjirije bavugaga B, C. Ikintu cyose bakivugaga uko kiri. Ba Stefano batewe amabuye barapfa bazira ijambo ry'ukuri. Haleluya. Yohana Umubatiza bamuciye igihanga kuko yahuguye umwami. Amen. Aravuga ngo ibi wakoze ntibibaho, ni ikizira. Wacuye umugore ntago byemewe. Ngo arangije umugore yari yacuye, aravuga ngo ashaka kunkura amata ku munwa, nta soni. Aravuga ngo nzakwereka. Bari mu munsi mukuru, umwami yishimye abwira umwana we ati nsaba icyo ushaka, wabyinnye neza. Umwana nyina aramurembuza. Abamama, haleluya, mureke twemerera Imana iduhindure idukoreshe, two kunyurwamo na Satani. Haleluya. Ngo aramurembuza, aramubwira ngo musabe igihanga cya Yohana. Yohana bamuciye igihanga yibye. Yohana bamuciye igihanga yakoze iki? Yavuze ukuri. Mwene da, hagarara mu kuri kw'ijambo wamenye. Kabone naho society itabikomera amashyi, kabone naho mwiganye batabikomera amashyi, kabone naho musengana batabikomera amashyi, ariko niba ukuri uhagazemo ari ukw'ijambo, ukuri guhora gutsinda. Imana ishimwe.
kandi Imana iri mu ruhande rw'abahagarara mu kuri kw'ijambo ryayo. Imana ihabwa icyubahiro. Abatubanjirije rero tuvuga ngo tuzabona abatubanjirije iyo abo turirimba ngo tuzababona banyuze mu bintu bikomeye ariko barinda igikomeye kiri muri bo. Imana ishimwe. Banyuze mu bikomeye ariko barindira iby'agaciro bari barakiriye. Ntago iby'agaciro bamenye babifashe nk'ibintu bitari iby'umumaro, ahubwo barabigundiriye. Haleluya. Banga kubyamburwa n'umuntu uwo ari we wese, banga kubyamburwa n'ikintu icyo ari cyo cyose, banga kubyamburwa n'ibihe ibyo ari byo byose. Niyo mpamvu bemeraga ko Imana ibayobora, niyo mpamvu bakomezaga kuyihamya. Haleluya. Niyo mpamvu bakomezaga guhagarara mu cyo bamenye. Haleluya. Ariko uzi kuvuga ikintu kandi uzi ko atari cyo, ukuri urakuzi ariko ugakora ibinyuranye n'ukuri wamenye, ibyo bintu bigaragaza yuko udaha agaciro icy'agaciro wamenye. Haleluya. Muri iyi minsi turimo ya nyuma igoye, mu minsi y'imperuka, kubera yuko abantu bo mu minsi ya nyuma dukunze kubahwa n'abantu, dukunze gukundwa n'abantu, dukunze kunezeza abantu, nicyo kiduteye kugirana urubanza n'Imana. Kubera yuko ijambo ryarambwiye ngo iyo nza kuba nkiri imbata y'umuntu uwo ari we wese, iyo nza kuba ngikora ibyo nshaka, ntago mba ndi imbata ya Kristo. Niba ushaka ko Imana ikwemera, emera uko ikuyobora. Amen. Kuko abatubanjirije bemeraga kuyoborwa n'Imana. Niba ushaka ko Imana ikwemera, komeza uyihamye ibihe byose uzageramo, ukomeze uhamye Imana wamenye. Amen. Niba ushaka ko kandi Imana ikwemera, hagarara mu kuri kw'ijambo ry'Imana, kubera yuko ukuri kw'ijambo ry'Imana nta kintu na kimwe cyaguhindura. Si wowe wabihindura, ntago ari abantu babihindura, ntago ufite ububasha bwo guhindura inyuguti n'imwe cyangwa akadomo na kamwe ku byanditswe muri iri jambo. Haleluya. Ibiri muri iri jambo rero byose ni ukuri. Amen. Wabyemera ni ukuri, utabyemera ni ukuri. Wagira ubwenge bwinshi ukiga filozofi nyinshi zikwereka ko bimwe na bimwe atari byo, ndagira ngo ngutangarize ngo ibintu byose, imyizerere yacu nk'abarokore ishingiye kuri iri jambo ryahumetswe n'Imana. Iki jambo rivuga ni ukuri, iki jambo ribuza ni ukuri, iki jambo ritegeka ni ukuri, kabone naho waba utabyumva. Amen. Haleluya. Kabone naho abantu nabo baba batabyumva mu mahanga yose. Amen. Uyubaha agakora ibyo gukiranuka, yaba umuremure, yaba umugufi, yaba uwize, yaba utarize, yaba umutunzi, yaba umukene, yaba umuzima, yaba urwaye, mu mahanga yose ugendera kuri Imana iramwemera. Haleluya. Kuko Imana itarobanura ku butoni. Ntago Imana ifavoriza bamwe ngo abandi badefavorize. Ntago Imana ikundwa kaza bamwe ngo abandi babcinagaze. Ntago Imana yemera bamwe ngo abandi reke kubemera. Ishingiye ku byo abantu bashingiraho. Icyo yishingiraho ni iki ijambo ryayo risaba n'icyo ritegeka. Ndakwifuriza kugera ku kigero cyo kwemerwa n'Imana. Kabone naho abantu bababona warabuze ubwenge, kabone naho abantu babona ibyo ukora bidakwiriye, ariko nibijuru ribyemera n'ijambo ry'Imana rikabishima mangira, uri umwana w'ubugingo kandi ubikiwe ibirenze ibya hano mu isi. Kuko muri iyi si Imana izi bidukwiriye, ariko aho tugana umugabane wacu n'isezerano rikuru dufite ni ukuzabana n'Imana. Ndabifuriza kuba mu isi Imana ibahamiriza imbere y'abadayimoni, imbere ya Satani n'abishushanya, kandi ndabifuriza nuko Imana izabahamiriza imbere ya Data n'imbere y'abamarayika. Umwami Imana barebe neza, umwami Imana baha umugisha.
turagushimye mwami duciye bugufi ijambo ryawe ni rizima kandi rifite imbaraga zo kutwemeza zo kuduhindura Uwiteka utwemereye iki jambo ribwira buri wese aba ari cyo akora iki jambo ryemeza buri wese ari cyo genderamo mu izina rya Yesu Kristo umurimo w'Umwuka Wera usigare mu mitima yacu uwigisha n'abigishwa twese tugabana umugisha w'ijambo ryawe kandi rikora icyo waritumye mu bugingo bwacu Uwiteka uturinde guharanira kwemerwa n'abantu uturinde guharanira kunezeza abantu ahubwo duharanire kunezeza izina ryawe no kunezeza Mwami wanje no gukora iki jambo ry'Imana ridutegeka tutagiye iburyo n'ibumoso ahubwo duhagaze mu kuri kw'ijambo ryawe kuko ijambo ryawe ari ubuzima reka riturinde rituyobore riturinde iyi si riturinde ibyayo riturinde Mwami wanje iby'isi idukuruza ahubwo ridufata ritujyane rizatugeze mu bwami bwo mu ijuru kuko ritabaza ry'ibirenge byacu duciye bugufi birashoboka ko tutasobanura ijambo ryawe uko riri ariko Mwuka Wera uzi buri mutima wese kandi uzi buri wese icyo akeneye uzi buri wese icyamubera icy'umumaro reka Mwuka Wera ayobore buri wese kandi yigishe buri wese yemeze buri wese ni mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha